Ni ukuvuga nyine ndimo ndavuga abantu bafite ibiryo. Yes, inshuti zacu mudukunda kandi mudukurikira ku yandi macano, tukaba twicaye ni nko mu runana, sibyo ra? Ni ukuvuga ngo turabona umukobwa mwiza hariya, ni nyirabukara, asa nk'isine. Turabona umutipe ufite amaderede ameze nk'umusazi. Turi kumwe na nyina w'abapampe. Si nyina w'abapampe neza se? Murebe neza ko atari nyina w'abapampe. Ntabwo ari we. Ni ukuri si nyina w'abapampe? Wafite nyashi, wafite nyashi. Aba ni ahantu batandukaniye. Wafite nyashi. Uwo ni Beti. Turi hamwe na kano kagabo k'ubukote kaguze Kempo. imyenda ya mitsutsu. Oya we nyamara, urabizi ndakubaha kuva za Dubai. Babara ntiwongeye kuzana Kano kagabo mitsutsu hano. Dubai, ukavuga Dubai zo hariho se ni muri gereza. Ariya Mitsutsu comedy yarayihagaritse, ni wowe yayisigiye. We n'imyenda yarayigurishije, dore niko kaguze imyenda kano kagabo. Iyi myenda ya mitsutsu yacitse mu kibuno. Baza uyu nguyu Beti, niwe wajyaga imufurira. Nimba none oya, reba hano. Tunga muri kamera rero. Oya nyamabondo, ibyo nabyihorere, ntiwongeye kuzana icyo kiganiro mu kindi hano ngo burira nambabaje Ukuri man. kw'Imana, dore ya myenda ya mitsutsu niwe yayiguze. Njye nari nzi ko ubu bwaba buretse kera turi za Dubai, Katari, kumbe. Urabona rero iyi channel iranyibutsa ibintu bya kera ku bwa basogokuru. Urabona ko bwa basogokuru hari ukuntu umuntu yakoraga ikosa wenda agahemukira nka mugenzi we, tugahamagara abantu tukicara gutya, bakazana icyo kunywa, ikibazo kigakemukira aho ngaho. Ariko ubu ngubu urahemukira mugenzi wawe, hururu no kuririmba akaba akuzaniye abanyerondi, pingu direct ku murenge. Ukagenda bagutera amaboko yawe. Bakagenda bagutambira. Iyi channel bayita, urabona kwa kundi kenshi ajya yicaza abantu kuri muzehe kwiza, ubwo wajya ngo ni muzehe kwiza. Hano ni mu bwamare. Ariko ni ukuvuga ngo nubwo muri amwihanganye ntabwo turashaka logo. Nibwo turimo sibwo turimo Oya, turayifunda. Twazitumije ariko turi gutangira, ariko logo zatumijwe. Yes, ni ukuvuga ngo rero abakunzi banjye na Yaka, aba bandi bose simbazi, mudufashe mukore subscribe na share na comment kugira ngo ibintu bigende neza. Kandi namwe ba nyirica no mudufashe mutugishe mukidushayaringe, tugifashe natwe tugereze abantu bakirebe. Oya, niko kuri. Oya, njye ndashaka kugira abantu inama, mugabanye ibintu byo gufungishanya, ibintu byo kuregana. Ariko nk'ubu uramutse upfungishije bakamanura imageragere, nyuma y'amezi 2 nawe nkabona barakuzanye ari we wamfungishije. Wamutwara iki? Buriya wambwira. Wowe se wamutwara iki? Wowe wamutwara iki se? Wamutwara iki? Ariko uzi Reka kiriya ni gufungisha icyumba umuntu. cya buri wese, ntawe Uzi gufungisha utazakijyamo. umuntu. Oya, ntabwo abantu bose bafungwa nawe. Bose ugiye kuvuga ko abantu bose bafungwa. Buri wese ni umukandida wa hariya hantu. Ariko uyu ntakure batarafungwa. Iyo tuvugisha ukuri, urareba uru rutwe ugasanga yikoreye urumogi, cyangwa ugasanga yikoreye kanyanga. Urabona asa n'ibyaha. Urareba nawe mureba. Asa n'ibyaha. Hano harimo umuti wayo. None se ushatse kumbwira ko ari wowe wari Ariko baranditse ngo nyamara nzovu azagwa ku kibazo, yaba atazi icyiza arwana nacyo mpaka. Ariko kiriya kiganza twakoze nijoro, ebana bamututse muri comment ngo nareke uriya mugore, urabyumvishe? Bamubwira nabi, bagira gute? Ariko noneho amakuru mpaye ubu ngo bari kumwe kano kanya cyangwa bararanye. Ndakubwiye bararanye, baraye no mu kabari. Nzovu nareke uriya mugore, igihe babonanye bajye bagenda basangire inzoga, batahane, barare ijoro, barare inkera bari kumwe. Ase yakamwa. Kuriya ntabwo ari umugore wafata nk'umusizi. Yaka, yaka, naguciye mu ijambo. Wasanga yagiye. Naguciye mu ijambo. Reba nkawe igihe umaze mw'uru ruganda, urumva mw'iki kibuga Ubwo agiye East Africa kwibaraguza. Oya, buretse, ariko Nyamabondo we Wagiye nta jambo kuvuga ngo urakeneye. Nyamabondo Uze utuje. Nyamabondo, ceceka ikibazo cyawe, ceceka Wowe uri ikibazo mirongo. cyawe. Utangira hano twavuze ngo tureke ishyari no gufungisha abantu. Genda, ikihe gikorwa cyakozwe n'uruganda mu buryo bavuga ngo Nese nuri maze brand mu ruganda. Nese nuri brand. Iyihe brand se? Ya brand ya Iyi ni ijerekani. Arareba uri igituburano. Hano hari inganda za sima, njye urabona ndi sima njye. Ariko uri brand. Oh, okay, noneho reka tubyemere. Ikibazo nashaka kubwira, watangiye tujya gutangira rino torero uvuga ko tugomba kureka Dore wa gufungisha mubosi abantu. sha, ni nta muyobowe ndagaza. Urumva? Bose ni mwebwe. Mwaka mushya. Nimba Nzovu yifitiye umugore wo mu diaspora uri kumumenaho amafaranga, ni gute wowe na Nyamabondo mumufitiye ishyari mukamubwira ngo ntareke ngo umugore? Iryo nge ndumva ari ishyari mbere yuko dusenga. Nzaba umugore w'iki? Ngo wo mu diaspora. Ese uwo mugore si uwo mu diaspora? Ariko ubundi haba Umeze ate? Iki? Umugore wo mu diaspora umeze ate? Bari kumwe. Ufitiye ishyari Nzovu. Njye nta cyari mufite, ahubwo njye numva uriya mugore bagumana. Mugendaho gute burya managinga urugo rwe murabishinzwe? Oya. Shanje. Nzovu ni umuvandimwe. Nawe ubwawe ufite umugabo w'igihomora, naza nkakugira inama. Niyo kuvuga ngo wamwopera. Ari Nzovu ni igihomora, ari umugore we ni igihomora. Ahubwo baravuga ngo ntukanyure ku rugo rw'umuntu. Ariko mbabura umbwire, mbwira ukuntu waba ujya kugura indaya, wamara kugura indaya warangiza ukazayigira umugore kandi uyigura. Twe tuvugisha Ubundi ukuri. Nzovu kugira ngo arongore uriya mugore yari asanzwe Eh? ari umukiriya we. N'ubundi arayishyura mbere yuko amuha. None se niba bamaranye ukwezi akaba amuhayemo kabiri, ni kabiri cyane rimwe. Ese wari uhari? Ibyo si byo navuga, ajya kugura inshuro ebyiri, wari uhari? Ibyo ni Oya, ntabwo ari ugukabya. Ibi ni ugukabya. Maze kamuhera, dore aho abantu bari kugira ngo amuhe, amuhare uko yakoze ikiganiro, bagamaze iminsi atamuha. Si wowe wamusabiye ejo, ubu by'ukuri yarasinze reka yarayibwiye. Ahubwo bano bantu, bano bakoboye, ahubwo bano bakoboye nibo batuma urugo rw'abandi rudakomera. Urumva nimba yifata akamenya yuko Oya, Nzovu ze ntahita abivuga. Niba bisenye ese Nzovu Urabinjirira. niba aza kuri channel kavuga ati: "Rwose muntabare, ngenda babaye aho ngeze ndananiwe." Simperuka kubomora. Rwose umugore yaranyimye ku buriri, twashyizemo metero, harimo santimetero 40, ntawegera undi. Nese iwabo Urumva Nzovu aba atababaye? Iwabo hariyo Covid se? Uburyo aza no gutakamba. Iwabo hano ariko Covid. Iwabo iwe se hariyo Covid ku byo? Wa Nzovu nta mugore afite, mwijya kwirwa murageragira. Yikanga ko itarakira neza muri we, akaba ati: "Umuntu wanjye ntakwanduza." Cyangwa se uyu mwamba afite umutwe nk'Imana imugize ihene, umuntu waguriye umutwe yabaguze inyama. Yaguze umufuka. Yahaza uyu muti we. Bane mbere barazikubeye. Ase yaka je mwe umva mutuze, ubu nijye ufite ijambo hano. Ninde uri guhese wambuka? Ni Nyamabondo data rwose, data. Ijambo Nyamabondo. ngo ni ijambo, ninde uri guhaye se? Nubwo imfizi itabyagiye, ariko imfizi ngo ibyagira nk'iki. Imfizi ibyara uko ibyagiye. No, nubwo utabyaye uko wabyagiye, ukambyara ndi uruzingo, ariko ndi nako uri data. Banza witwe n'ikinyarwanda. Urumva njye ngiye kukubaza rata yaka njyewe. Agiye kujya kubaza ngo uru ruganda. Oya, ibyo yabyanze, nta yanze ko ari brand. Ariko Ugiye nuko kukubaza utabivuze nka yaka. wihuta. Ugiye kubaza nka yaka. Urumva tukiri kuri icyo kibazo cy'umuvandimwe, kugira ngo tukiveho, reka mbanze nkwibariza akantu. Uriya mukobwa bamwita Mariyamu, uriya yicaye hariya hepfo, urumva? Nose uramuvugira? Uretse Uri sese? Uretse nyine njye mbanze nkubwire, buriya njyewe umwana nubaha abantu, mwubaha n'ibintu barimo. Buriya twumvishe ngo umuvandimwe yinaze mu kagozi kubera umugore, byanambabaza pe, sinkubeshye. Kandi hano hari umugore, nk'uno mugore, nk'uyu mugore nta mugabo agira. Njye umuceri Nzovu ntabwo yamwemera. Nzovu aranira ati ntiyashaka igikecuru. Gifite amafaranga. Ni igikuru. Si ikidivorce se? Oya, ni igikuru. Wari Ni ikidivorce. Ikidivorce ntabwo bivuze ko cyajya mu bana, man, cyashaka. Mwese Nzovu ni umwana kuri wowe? Eh we. Ariko se Umuntu nahagarara nkagira ngo uyu aricaye mukecuru ko wowe. numva nawe ari ikirara. Oya, ni ikirara. None ngo ugenda. Ajya mu bana, man. Yihesha agaciro. Jyawe umuntu yahagarara nkagira ngo aricaye. Mukecuru, niga ariko. Ntabwo Uri byaba. umukoboyi. Mwese ntabwo Nawe mwajyana mukareshya. Mukecuru, nawe uri umukoboyi. Ko najya nituna basi ngo ndebe ko birava. Numva mukecuru ari inigara. Oya, ntabwo arenze n'iniga, ahubwo ni umukoboyi. Umukecuru afite n'umupfu. Arenze n'iniga, ni umukoboyi. Oh, Njye ntabwo najya mu bana tungana, man. Ibyo nari ndi kuvuga. Man. Nzovu. Umuntu N'imyaka Nzovu. azahagarara njye nkagira ngo aricaye. Ariko rero Urumva ibyo byavamo. umva mukecuru, iyo mvugo ngenda kubwira Ni mukecuru, nyandagazi. iyo mvugo ntabwo uhanye n'imyaka ufite. Eh, ni nyandagazi. Man, Zifite ingahe se? uzi ko ari nyina w'abapampe koko? Oya, nigiri ryana umuntu ngo ni nyirabapampa ukagira umusazi. Umva. Njyewe- Njyewe papa ari ukwe, nanjye ndi ukwanjye. Wowe iziriya mvugo ntabwo zikwiriye abakecuru mungana namwe. Reba nyina w'abapapa ari muri za 60, nawe mubuze muri ingana, ariko ayo magambo yo kwigira abakoboyi muri abakecuru. Oya, nibyo, kandi nta mukecuru ngo uhinduke inkumi, wenda ari nk'uriya mwana Mariya muri kubivuga. Nkaba narakubyaye ku buryo nyita mukecuru. Mukecuru, Nabyaye papa mukecuru, wawe. mukecuru w'imihanda. Ni umukecuru Umuhanda w'imihanda twese kabisa. tuwunyuramo, turebe ko Mama, utaza mama. kunyura Ubundi mu muhanda. wamuhanya amabondo kumva nayo bashobokana bose bafunga. Njyewe Ariko jewe hari ikibazo gihari yaka, twari dufite gahunda yo kugusengera. Nyamabondo agomba kugusengera, noneho Sengerane. niwe ngafite gahunda yo Njye kugusengera. ntabwo nanjye sinjya nisengera. Sengera njyewe. Njye nanjye sinisengeye ngo najya Kuva yava Espagne nta gakino. Ese runiga. Kuva yava muri Espagne nta kintu. Byambuza kubafata. Ahubwo reka njye nibarize, reka nkwe mikoro nkwibarize. Jewe nshaka kuguporoporeza Nzovu, biravamo cyangwa ntabwo bivamo, akava kuri wa mugore? None se uko ubizi wakanga amafaranga? Ese Nzovu ni banki? Ariko ndakurahiye, erega muri iki gihe aho tugeze dukurikira amafaranga, ntabwo tureba isura cyangwa ingano. None se Nzovu arayafite? Oya, kuko yumva ushaka kuri indaya, nawe uri Kuko yaba indaya ameze se? yose aba ari amafaranga. Nawe uri indaya? Ntabwo ndi indaya, ariko Kandi ukunda ntabwo amafaranga. Wumvishe ko Nzovu agura, nawe urashaka kwigurisha. Oya, ntabwo nahakatira ari amafaranga. Noneho Kare kare kare. Vugisha Kare. ukuri. Ndabyemeye ko ni amafaranga. Reka Nyamabondo amubaze. Niba Nzovu arongora umukozi akoresha, nawe akamwishyura 20, wowe araguha ngaho ubwo. Byazajya asinya agasheke, ntabwo 20 nayemera. Nuse 20 azisinye kuri sheke si yaba ari? Oya, 20 yo ntabwo nayemera, naba nciriritse nanone. Wasanga ugitangira 500. Ariko buriya wanagitanga 500 nyine wabyemeye tu No, kubera ubushobozi, ariko ntabwo wakatira amafaranga. Nibyo ndashaka kukubaza, ni ukuri mukobwa, ni ukuri nibyo pe. Uracuruza se? Uyu mukobwa yakaragusumba. Yakareka kuba, reka ku Kandi yakashaka kundi inka z'umukara. Yahoze yifuza ngo umukobwa usa nk'isine. Naduha ikivu. Yarambwiye ngo zigira amata aryoshye. Ufite agakara keza none koko? Uzi ko ufite umugore ugukubita? Nawe ugurisha kuri make make? Yakoze ko ufite umugore ugukubita, ukomeza ugire ahaha. Umugore aragukura amenyo. Make make. Bajya bavuga ngo ntawanga inziza ifite amafaranga. Ariko disi uriya mukobwa atambaye umupira w'umweru ntabwo wamubona ko ari we. Reba ukuntu aba yagerekeranyije. Aba ni abo twita imiyumbo. Imiyumbo ni ukuvuga ngo iki? Ari utarumva inka z'umuyumbo se? Oya, nabavuga inka z'umukara zigira amata aryoshye. Ntabwo twe tworora, twe turya inyama. Ntawakurenga. Ntabwo wandenganya. Nimba inka z'umukara zigira amata aryoha, abantu b'ibikara ubwo nabo Ubwo nabo bararyoha. Ubwo nabo bararyoha nyine se nubwo. Kubarya se? Areba ni ibiryo se. Areba ni ibiryo. Kandi nk'iki kisi inzobe wasanga wa mugani ari ibikatsi katsi katsi biba bigenda. Urabona ndi igitoki se bakamuye. Wabona ari ibikatsi Oya, biba ukuntu bigenda. Imana iteye ntabwo yakwima ibintu byose bibi, gusa yamugira mubi ikamwima no hasi habi, ntabwo bibaho. Ese wa mugani. Buriya muri Afurika y'Epfo ni kure. Ewa, wasanga ari wane. Iyo nza kuba Ariko mubi jewe hari ikintu nshaka kwibariza njye Nyamabondo. Ko mbona ntabwo uriya mudamu basa ni umugore wawe, Cyane ni nyina mushiki wawe, muri batisimu. cyangwa yakubwiye muri batisimu? Uyu mugore ni ikirara, amukuye mu muhanda. Baranasa pe, ni ukuri amurusha akayebe mu maso. Wabonye fose de bene yamaye? Aha, ako sha ukoze hasi unyibutse ibuye njye. Ntabwo ari nambaye ejo, ngira ngo nari nambaye ejo. Nyamabondo akoze hasi anyibutse ibuye. Hari abantu bamaze iminsi bambwira ngo ejo bundi ngo Nyamabondo ngo hari umuntu wamubwiye ngo amuhamagara amusohokane, ni umukobwa wiriviriye hanze, ngo ariko kubera videwo yakoze ashaka gufata 001 akamushyira hasi yambaye ngo ibinyusi n'iki, ngo kubera ziriya videwo yakoze yanagaragayemo zo kwa Tayiga, ngo ubu ngubu asigaye ajya mu kabari yambaye kasike. Kandi nigeze no kumubona mu kanya yambaye kasike, nimba yayishyize hehe, njye ndagira ngo nkwibarize. Njye ko nanywera ahantu haciriritse? None kasike niyo icyo ugendana? Kandi buriya ntwaye igare sha. Utwara igare? Njye mfite igare. Yanywera muri twa tubari duciriritse ngo batamukubita ivide, niyo mpamvu agendana iriya kasike. Ku mpamvu none se Nyamabo tutarajya Urabona kure. ukuntu uriya mugabo wasaze byamubera. Urabona nigeze gusa, arahora numureba neza mubare mubwire. Oya, kandi iyo misatsi ari iy'abasazi, ni iy'abasazi. Buriya ni ukuvuga ngo hari ibintu bitatu twebwe twagiye dukurikirana. Buriya ni ukuvuga ngo igihe bajyaga bajyana abantu mu bucakara, kubera ko batiyogosheshaga bagiraga buri ikoboyi ni iz'abacakara, ibi by'imisatsi bikaba nk'uby'abasazi ni iby'abacakara. N'uruhara nk'urwo rwawe. Noneho uru ni urw'ababosi. Ni urw'abanyururu. Uzi ko ntabyo uzi? Oya, ubwo ni Ni ukuvuga ngo umukire ku isi hose, cyangwa ujye uhera kuri ba Putine cyangwa abandi bose, nta mukire ugira ubwanwa cyangwa ugira umusatsi. Hanyuma se inyogosho yaka ikaba iki? Ninde? Uvuze oya ko wavuze ibyo byose ntuvuge ino nyogosho Ese yawe. yaka ni umukire? Iyi ngiyi bayita rukasambungu. Rukasa ya mbongo we. Rukasambungu. Abo ni ukuvuga ngo yakufite inka ntiwamutumira, zahita zicika. Reka reka. Ni ukuvuga ko kano gasura gaca inka. Oya, uru ruhara, dore uruhara, uru ruhara ruca inka. Ii, ni ukuri kw'Imana. Ariko Mubaza niba iwanyu Usa n'akabe. Ako se yabanza Oya, yabanje akadusubiza ubundi yabanje Akabazo niba warayukariye. Yabanje akadusubiza ikibazo twamubajije. Kuba usigaye ujya mu kabari wambaye kasike birahura n'ibyo bavuga, ni ukubera iriya videwo wakoze? Oya, ni ukuvuga ngo twebwe tugira ibintu tuzwiho cyangwa tubamo. Njyewe nzi mu kurya, ariko sinzwi mu kujya mu tubari cyangwa mu gukunda inzoga. Nk'ubu ngubu namenye Sodoma ariya kuhanjyanye igihe mpamagara Ugura Sodoma. indaya? Oya, twari tujya kunywa icyo gihe yari avuye muri Genesis, niyo bamwe nagize Sodoma. Ni ukuvuga ngo mu kabari, akabari njyamo numva kari mido ni Hoteli Giriti, nibwo mba numva agize. Na hariya tugera akabari hariya dukora karahenda kari akabari, uzi ko petit Mützig igura 2. Hariya dukorera se? Uvuze ibyo byo kuri Gen Z, ubwo yaka yavuga ngo Nzova bari mu ndaya n'iki n'iki, kandi we yiyemereye ko yanamubomoje. None se ubwo? Ariko hari kera barasangiraga. Ntajyaga amusangira. None ubaye nka wa wundi ngo ukize ubu bwabukubita urundi. Ntabwo nigeze nsangira nawe. Ntabwo, oya, bivuge Ntabwo batyo. nigeze. Oya, oya, buretse. Nuvuze ngo ubu Oya, buretse. ukize umukobwa ukubita urundi. Byihakane ko utigeze usangira na Nzovu. Njye naramusigiye. Mwamusigiye se mutari gusangira? Naramusigiye njye, ntabwo We nasangiye. hari ubanza, hari n'ukurikira, ariko muba mwasangiye. Ako mwarasangiye. Mwarasangiye. Ariko kandi Uramusigiye. uwa kabiri n'ukora neza kuko kiba cyoroshye. Naramusigiye njyewe Reka tubaze nk'uyu mumama kuko byaba byaramubayeho. Ariko hari ikintu mutaritse, mwumvise ijambo n'umukobwa avuze. Nuvuze ngo ugize ite? Aravuze ngo indyo imwe itera bwaki, yarengeraga Nzovu, abwira ati ibintu byo kurya. Uriya mukobwa ni indaya. Uriya mukobwa ashaka Uriya gukunda mukobwa Nzovu. Uriya mukobwa uriya ashaka mukobwa ari gushyigikira abagabo b'abasambanyi, kandi n'abagore ni uko. Ni ukuvuga yaba abagore yaba abagabo bose bahaye rugari, umugabo ajya aca, umugore aca, bahurizwe n'urugo gusa. Oya, none so nkawe none katugufate ko uhagarariye abagore. Ibyo bintu bari kuvuga nibyo, cyangwa se hari uruhande we wumva ko umugore yaba ahagazeho ntajye muri ibyo bintu bari kuvuga ngo uno munsi ucana, ejo ucana, ucana? Umwaca hasi ni kurusi. Nyine nawe byivugira, umugore ni uw'umugabo umwe cyangwa umugore ni uw'abagabo bose? Ugiye kuzana bimwe bya kera ngo umugore ngo abagore bose ni ab'umwami. Ibyo mwigize umugore aba afite umugabo we, ahubwo ikosa ni rwanyuma.